abatarakoze mutation cyangwa se ihererekanya ry'ibinyabiziga mu Kinyarwanda barasabwa kuba mu mpera z'ukwezi kwa kabiri babirangije. Abo twari dufite bari bafite amarandevu ya kera, nabo twababwiye ngo turi kugenda tubaha message buri munsi ngo uze ku itariki iyi n'iyi, uyu munsi, ejo, muri iki cyumweru, bitarenze icyumweru gitaha, bose baraba barangiye. Ariko tukabwira ba bandi bose batari baranabisabye yuko iki tegeko risaba nyuma y'iki gihe kizubahirizwa. Kuvuga ngo ikinyabiziga kitakwanditseho ntabwo ari icyawe muri rusange. Ariko kandi tukanabwira abantu cyane cyane bagurishije ibinyabiziga bagerageze ibishoboka byose bikureho iyi mitungo. Impamvu iroroshye. Cya mbere, dufite umusoro ku binyabiziga ugenewe gusana imihanda, road users levy. Murabizi ko wishyurwa buri mwaka. Itegeko ryagiyeho mu mwaka washize mu kwa gatanu, ngira ngo ninjye kuvuga hari ingingo z'amategeko cyangwa se na nimero y'itegeko mushobora no kutabyibuka, ni 012/2025. Bisaba buri muntu wese utunze ikinyabiziga gukoresha umuhanda kwishyura uwo musoro. Twabonye hari abaje dushimira bose bitwaye neza, ariko tukagera n'abandi benshi nabo tutirengagiza yuko bataje kandi tukibafite mu bitabo byacu tunababona. Turababwira ngo niba waracikanwe n'uwo musoro ntugira ngo byarangiye, ahubwo umusoro turi kukubaraho n'amande agendanye nawo ko batarawutanze mu kwezi kwa 12 cyangwa se bitarenze ukwezi kwa 12 nk'uko itegeko ryabiteganyaga. Icyo ni kimwe nk'ikirarane abantu batishyuye umusoro bafite. Kandi ushobora gusanga nyiri ikinyabiziga wagitanze avuga ngo nagihaye biramureba, ntamenye yuko iki kirarane turi kukimubaraho we ikinyabiziga cyanditseho mu bitabo byacu. Niyo mpamvu umuntu wagurishije ikinyabiziga numubwira ngo nyaboneka rwose ngwino ukore mutation, saba mutation muri ku kwezi twafashe ko gutanga service mu buryo budasanzwe. Ukore mutation, ibi birarane by'imisoro bikuveho, cyane ko atari n'amafaranga wavuga ngo wayareka ngo agende ntacyo akubwiye. Cya kabiri ni uko iyo dufite ibirarane by'imisoro tugira n'uburyo bwo kubigaruza. Umuntu tumushyira muri CRB murayizi muri CRB dore turi kwishyuza umusoro warananiranye, kaho rero yerurwane na CRB nyine paka uko wishyuye umusoro. Ntabwo tuzarekeraho rero, tuzakomeza kugira gute gushakisha uburyo uwo musoro ugomba kugaruzwa byanze bikunze. Ariko ikindi ni uko hari izindi ngaruka nyinshi wenda afande ushobora kuza kuzigarukaho zitandukanye, ibyaha bikubiyemo n'ingaruka bifite kuri nyiri ikinyabiziga utasabye mutation ngo yikureho umutungo ujye kuwo yagurishije. Rero genda mu kurundi ruhande hari abari barasabye ariko ukabona hari ibibazo bitandukanye bagiye bahura nabyo, ndetse barabona procedure cyangwa se icyo bisaba kugira ngo iyo mutation ikorwe, ukabona wenda gisa naho kibagoye. Icya mbere ndatanga ingero nkeya wenda nk'ebyiri cyangwa 3. Waguze ikinyabiziga uwo mwakiguze yitabye Imana, none wabuze ukuntu ukiyandikishaho. Waguze ikinyabiziga uwo mwakiguze yigiriye hanze, kandi kujya kuri ambassade gutanga amaprocuration n'ibiki arakubwira ati ni wowe ufite ikinyabiziga yenda wirwaneho birakureba. Cya gatatu, warakiguze yanze kuza kugukorera mutation tout simplement, yarabyanze aravuga ati ngewe ntago byo birakureba. Hari n'ibindi, waguze ikinyabiziga uwo mwakiguze afite ibirarane by'imisoro, kandi muri procedure ya Rwanda Revenue ntago byakunda yuko twagukuraho ikinyabiziga
ufite ikirarane cy'umusoro kandi nta wundi buryo turi kubona icyo kirarane uzacyishyura utaranabitubwira, bivuze ngo icyo kinyabiziga turakibona nk'ingwate iyo umusoro utishyuye. Izo kesi zose zagiye zibaho twazihaye umurongo mushya ku buryo bitakwiriye kuba impamvu yo kuvuga ngo ntago nakoze mitasiyo. Hari n'izindi nyinshi, ubwo mvuze nkeya ariko hari n'izindi nyinshi cyane. Ni ukuvuga ngo ufite ikibazo yahuye nacyo mu gihe yashakaga gukora mitasiyo, turamugira inama yo kuvuga ngo ngwino utubwire ikibazo wahuye nacyo, ahari urasanga hari umurongo twagihaye. Niba nta bushobozi dufite bwo kuwenda tutarabitekerejeho, turawugiha umurongo. Urugero, abo bantu babuze, abo baguze nabo twebwe tuzakorana nabo babuze, tubwire ngo muze mwakire mitasiyo cyangwa muze mukore mitasiyo. Icyo ni kimwe. Bitihise tuzabatangaza ku buryo tubona ububasha bwo kugira gute bwo kubakorera mitasiyo, kandi uwo muntu ntazaze kuvuga ngo uyu mutungo wari uwanjye ariko ngo mwawanditse ku wundi muntu. Ibyo ni tugenda tubona bitandukanye muri aka kazi. Rero ntagire umuntu ugira urwitwazo urwo ari rwo rwose rwo kuvuga ngo ntabwo yakoze mitasiyo, kuko nkuko nabivuze nyuma y'iriya tariki 28 z'ukwa kabiri uza batarakora mitasiyo atari no kuri urwo rutonde rw'ibibazo turi gukemura, tuzamufata nkaho adashaka gukora mitasiyo, kandi ubwo kubw'impamvu wenda tuzakurikirana tukamenya ndetse akanabihanirwa nk'uko amategeko abiteganya. Ndumva kandi tuza kwakira ibibazo, ariko yango nk'umwanya afande kugira ngo kandi turebe ibyaha bitandukanye bishobora gukorerwa muri iki kibazo turi kuvugaho. Ni inama turi kugira abantu cyane cyane muri iki gihe. Kimwe mu kibazo duhura nacyo twagiye tukigaragaza ni ibinyabiziga bikora amakosa. Ubwo iyo mvuze amakosa ni amakosa ya administration y'imiyoborere ahanwa na polisi, none ugasanga ubutumwa dutanze cyangwa message y'ibihano igiye ku muntu utari we. Kumva umuntu avuga ati jewe ikinyabiziga cyanjye narakigurije ariko kugeza ubu ngubu ntabwo ndakora mitasiyo, amanda za kuri iki. Ariko tukagira na kayindi gihe turo habaye ngombwa ko ibinyabiziga bitezwa cyamunara, turazi ko tubanza guhamagarira abantu kuza kureba ibinyabiziga byabo. Ntakaza ati ikinyabiziga cyane narakibuze, nagurishije umuntu ndamuburamburana nawe. Ari ugasanga wenda ni ku makosa, ariko bimwe na bimwe tukabifata mu makosa harimo nko kwikora amagendo, ibiyobyabwenge, kugonga bagahunga, umuntu akagonga agahunga akigendera. Ariko ugasanga ikinyabiziga cyanditseho mu by'ukuri siwe twakagombye kuba tubibaza nubwo ikinyabiziga kiba kimwanditseho. Ariko hari n'ibinyabiziga babyaribwe, ugasanga kibwe umuntu wakiguze ku wundi, noneho nyiracyo wa mbere akavuga ati narakigurishije, uwa kabiri akavuga ati na ikinyabiziga cyanjye cyaribwe, bigahera muri urwo. Kandi ahangaha mu by'ukuri bo bakibara kuri wa wundi wa mbere. Ibinyabiziga byagiye biba byinshi, dusanga dufite ikibazo kandi mu binyabiziga by'ingeri zose. Nimvuga ibinyabiziga by'ingeri zose mwumve ko ari moto, ibinyabiziga binini n'imodoka ntoya. Bigero biba byinshi rero nibwo twahuye turavuga tuti hari ikintu kigomba gukorwa kugira ngo uyu muco ucike. Ariko mbere uko dutangira no guhana abantu batarabikora, reka tubanze habeho gutanga igihe. Abantu baze hategurwa igihe, hategurwa amasite mu gihugu hose, bahabwa iyo minsi baze bakore ufitemo ikibazo. Wenda muraza kutubaza ntitwajya muri detail ko harimo amasinari atandukanye. Aze tumufashe ibibazo bikemuke. Uwabuze umuntu uwo yagurishije, turebe icyo amategeko ateganya afashwe kugira ngo ave muri icyo kibazo. Ni muri ubwo buryo twabikoze. Yenda bamwe babasha kujya babona bimwe mu binyabiziga tuba twafatiye mu Gasyata n'ibindi biri hirya no hino mu gihugu bigenda bifite ibibazo nk'ibi, aho usanga mu by'ukuri ikinyabiziga ugifite siwe nyiracyo. Umuntu ugasanga bafite amasezerano ariko mu by'ukuri ibyangombwa ubwo ni carte jaune ntimwanditseho. Mu mategeko biba ari ikibazo. Rero hari ikibazo cy'amategeko
agenga imisoro, kuko hari uw'imisoro hari imisoro yakaba yishyurwa, ariko hari n'ikibazo cy'umutuzo n'umudendezo mu muhanda, n'ikibazo cy'uko umuntu yakwitwikira mu kinyabiziga kitari icye agakora ibyaha bikarwabarwa ku wundi atari wa wundi. Rero mu rwego rwo kubahiriza amategeko nicyo giteganyijwe. Kugeza ubu ngubu iteka rya perezida ryari ririho rigena imikoreshereze na mitasiyo, ubundi ni iminsi 8 yatangwaga, ariko mu iteka rizasohoka rishya rizashyira mu bikorwa itegeko rishya rigenga imikoreshereze y'umuhanda, iyo minsi ishobora guhinduka. Ntacyo nayivugaho muri aka kanya, ariko ubu ngubu turavuga ihari ko mu minsi 8 umuntu agombye kuba yakoze mitasiyo. Bimwe mu bintu bizatuma ikinyabiziga gifatirwa muri rya tegeko rishya n'irihari ni ukuba ikinyabiziga kiri mu mazina y'undi muntu atari nyiracyo gifite uwo munsi. Rero turagira ngo mbere y'uko icyo gihe kigera ko dutangira gushyira mu bikorwa itegeko ko rimeze, abantu bagira amahirwe yo kwikuraho icyo kibazo cy'uko bafite ikinyabiziga kitabanditseho. Niba umuntu wagurishije atahari, uwo waguze nagane izi site zavuzwe, noneho tumufashe uburyo yajya muri iyo procedure yo kubyikuraho. Tuzabimufasha mu buryo bwubahirije amategeko kugira ngo nawe bimworohere, kandi uwo muntu niba hari yaranze nawe tuzamushaka tumutegeke gukora ibyo asabwa n'amategeko. Niba adahari, kubera birashoboka ko umuntu yitabye Imana, birashoboka ko umuntu yagiye hanze adahari, birashoboka ko umuntu wafunze, birashoboka ko umuntu yagize n'ibindi bibazo, ibyo byose mu buzima birahari. Nicyo tubereyeho, tugomba kumufasha uburyo binyuramo kugira ngo ikinyabiziga kimwandikweho. Ariko nimba hari n'undi muntu wagurije ikinyabiziga akaba ari inangiye gukora mitasiyo, nabyo ni amakosa, ni icyaha gishobora kumuviramo guhanwa. Nabyo turabakangura abantu rero bitabire aya mahirwe yatanze, iki gihe cyatanzwe, bagiye ku masite abegereye nk'uko amatangazo yatangajwe, bakemure iki kibazo, kuko nyuma y'aha ngaha tuzatangira gushyira mu bikorwa icyo amategeko ateganya, kandi icyo gihe wenda bizanavugwa, nta n'impamvu y'uko byagera kuri urwo rwego mu gihe hatanzwe aya mahirwe. Turabizi ko bamwe bashobora kuba barabuze umwanya wo kubaburanye n'abantu, ariko aya ni amahirwe y'uko twabafasha no kubashaka. Rero jyewe simvuga byinshi, nagira ngo gusa mu rwego rwo kubahiriza amategeko, amabwiriza n'ibindi, ko nyuma y'aha ngaha igihe nigishira tuzatangira gukurikirana abantu bose bafite ibinyabiziga bitabanditseho. Amakosa ahinduka icyaha ikinyabiziga cyakoze ibigize icyaha, ariko iyo kitarakora ibigize icyaha, ubwo ngubwo twebwe kugeza ubu ngubu dufatira ikinyabiziga ukatwereka uburyo ugiye gukemura ikibazo tukakirekura, cyangwa tukakirekura ari uko ukemuye ikibazo, nta kindi. Kandi ibi ngibi ni ukugira ngo twubahirize uburenganzira bwa buri wese, uwaguze n'uwagurishije, kandi turengere n'abandi bantu bose bakoresha umuhanda, kuko hari abantu bitwikira icyo cyuho cyo kuba nta mitasiyo yakozwe, hagakorwa amakosa menshi, wakurikirana ukabura umuntu. Ibi bikunze kuba cyane ku binyabiziga bitoya bibasha kwiruka. Imihini mishya buri gihe hari ibyo ugenda wiga bishyashya. Site zatangiye ejo, ubundi systeme dukoresha yihererekanya ry'ibinyabiziga niyo ya locatinga plaque aho igomba kuba iri. Tuba dufite site imwe muri Kigali, ubu dufitemo site zingahe? 4, ariko zirakorera kuri site ya yindi imwe, niho zivoma zirakorerwa. Hari udukosa rero twabayemo dukeya, twaho plaque wasangaga wenda kore Gikondo, uko ari site ya Gikondo, ariko ugasanga iyo plaque wenda iri Nyamirambo. So ni ibintu twakosoye byamaze no kurangira, uburyo buri site ifite plaque zayo umuntu akorerwa agahita yibonera aho ngaho. Ibyo byakemutse. Ikibazo cya byikorere ngira ngo hari byikorere ngira ngo ni Irembo. Irembo hari uburyo mwe mwatangaje muvuga ngo abantu bashobora kwikora mitasiyo bo ubwabo, umuntu akaba yabyisabira bitari muri Irembo. Ni ukuvuga ngo mitasiyo n'ubundi umuntu niwe uyisabira, uw'ikinyabiziga cyari kiriho niwe usaba ko kimuvaho, ntabwo ariko tumusabira. Umuntu agomba kugenda agasaba muri systeme yacu dukoresha nyine, agasaba ko ikinyabiziga kimuvaho. Icyo turi gukora ni ukwihutisha serivisi, kugira ngo tuvuge ngo urasabye, uhawe rendezvous yo mu kwa gatatu,
urasabye uhawe rendez-vous y'ejo cyangwa ejo bundi. So ntabwo gahunda ya byikorere yavuyeho, ntabwo systeme yahindutse, nta n'ubwo izi site zizagumaho, ahubwo icyo twakoze no kugira ngo dukuremo abangaba twari dufite tutari twarakoreye, ariko n'abandi bashyashya bari buze gusaba. Nta muntu uri buze kujya kuri site, hari abo turi kubona bari kwizana akaba atasabye invitation, akaba nta kintu na kimwe yakoze, akaza akavuga ati nge ariko naguze imodoka. Ese ufite message guha rendez-vous uyu munsi? Ati oya. Ese ninde wakubwiye ngo uze hano? Ati numvisha mubivuga nanjye ndaza. Abo nabo barahari bari kuza, turi kubakira, ariko ntabwo tubabwira ngo bakomeze gukora gutyo, kuko niba twakize abakozi 20 kuri site bari buze gukorera abantu wenda 300, mukaza hari abandi 20 cyangwa 30 barenzeho, baraza gutegereza abandi 300 bafite amarandevu barangire. So niyo mpamvu turi kugira ngo dukore ibintu biri kuri gahunda, umuntu muri system akoreramo akisabira nyine invitation, aze afite rendez-vous, ajye akurikirana n'abandi nyine bitewe nuko bagiye bakurikirana kuri uwo munsi, bakorerwe bave mu nzira. Ariko nta kindi kiri buhinduka kuri systeme wenda bavuga ngo kiri cya affect imikorere isanzwe, ntacyo uretse kuvuga ngo turi kwihutisha service gusa.